Kizo njewe icyo nzicyo ndashaka uyu munsi tugirane ikiganiro cyo hejuru Kizo rero ubuzima bwo kubanzwe kanyigishije isomo rikomeye ndi kwimenyereza gupfa kuko njewe nzi ko iminsi yanjye izagera nkapfa ubwo rero nanjye kubera ko nzi ko isaha kuyinda umunota ku wundi isaha Imana yavuze n'umunota nibigera nzapfa niyo mpamvu rero ngenda mbyimenyereza nta nubwo nzongera kurutinya urupfu nubwo rutamenyerwa pizo ariko sinzongera kurutinya uziko kubise nagato kigurikira ndakurahiye warupfuwe wumve ko ntazongera kugutinya isaha nigera nzapfa uti ibintu naciyemo bimwe na bimwe byatumye bintinyura urupfu nese nibaza uyu mubyeyi nibiki yaciye mu byamutinyura urupfu pizo se waburi biki bikutinyura urupfu nkuko abantu batukeka amafaranga kandi mu byukuri wenda ntayo ukaba washakisha umuntu wakuguriza ni 10 ukamubura ukikubita ha ukabona nyine umuntu ugiye gusebera imbere y'abantu bakubonaga ibyo ntago ntago byabura kwa kundi ushobora gukenera ubufasha kuri nenda nkavuga pizo kwa ari umwana wanjye mu buzima busanzwe ko nzi ko yandwanaho ukabona iyo rero wagize n'ikibazo ibibazo biza ari byinshi biguteranira ari byinshi ukikubita ariko pizo tekereza ku rwego rwanjye ugiye nko mu bantu batanu wenda ubaka amafaranga ubabwira uti mfasha ukabura n'umwe uzi kugera ukarakara wiha gahunda k'umugome uti koko ni gute bibaye batanu dufata umwanzuro njyewe rero ikintu nkora pizo ndakubwira abafana banjye cyangwa abakurikiye iki kiganiro ngiyo byangendekeye bijya telefoni bigatoye muri telefoni nka siba hari indirimbo numvise ngo siba nanjye ndasiba nka siba nkazana siba wari wari umfitiye akamaro naza njya muri telefoni ngiye kureba umuntu avuga nti yagiye muri baba none se kubera icyo usiba nsiba kubera agahinda nyine ariko uzi kuba ubuze umuntu ugufashe ikibazo wari wizeye ko ufite inshuti nyashuti ukaziko gikakaga ariko kuba abantu baba baragowe uransekeje pe cyane n'abadukurikiye nabo barasetse nabo barishimye niyo mpamvu nari nkukumbuye nanagukunda cyane ariko mbwira ukuntu ngo watewe inda n'abagabo batatu izo nda z'abagabo batatu rero pizo kasi epizo niko nitwa reka nizere ko umeze neza cyane ku kiganiro bya Max TV nizere ko uriya mahoro nizere ko umeze neza cyane nimba utameze neza ndakwihanganishije nica ahantu heza cyane muri Saint Paul n'ahantu hanini n'ahantu hagutse n'ahantu ugera ukagira ibihe byiza cyane iyo uhageze ushaka gukora ubukwe n'ibindi biro bitandukanye ubusitani bwawo ni bwiza ni bunini parikingi ifite umutekano resitora nziza cyane iyo hageze rwose uraryoherwa kandi ukagira ibihe byiza cyane ni n'ahantu horoshye kuharangira abantu ushaka gukora ubukwe n'ibindi birori bitandukanye rwose uraza hari n'amacumbi meza ukagira ibihe byiza cyane kirenze kuri ibyo nyine urabona ko dufite n'amamodoka atwara abantu bacu abavana cyangwa abajyana hano muri Saint Paul ngiye kuhaganirira na Nyiragitariro ni umukinnyi wa filime n'umwe mu babyeyi mukunda cyane bamwe mu mukunda nka Esther abandi mu mukunda nka Nyiragitariro cyangwa se Enigita cyangwa se gigi abantu baramukunda cyane mu buryo budasanzwe ngiye kuganira nawe nari mukumbuye hashize imyaka igera nko kuri 3 cyangwa 2 irenga no kuri numwe mu babyeyi baba inshuti zanjye mu buryo budasanzwe baransupportinze cyane ngitangira kano kazi ni inshuti yanjye cyane ndamukunda nari mukumbuye uyu munsi nongeye kwishimira ko ngiye kuganira nawe Enigita ngo hayi kazi murakoze cyane ndabashimiye bitese ndashima imana nanjye nari nkukumbuye pizo cyane uri umwe mu bahungu nza na ku mwanya wa mbere njya mbwira abantu kenshi ko ngira umuhungu umwe mukumbura nk'uko nawe nkukumbura urakoze umuhungu wameze ate araho arakomeye ari mu kazi yego kandi koko kandi koko kandi koko uramukumbuye
cyane ariko nta birenze nyine turavugana telefone se ntizagikemuye yego ariko duherukana ariko ziko duherukana kera duherukana barana kwibye telefone icyo gihe yewe disi we baranyibye nyine wibinyibutse ako pizo winjijisha kambane suza abafana bandi ndabasuhuje pizo yambuze kandi nge sinkira umwana uvugwa kandi nivuze nta nubwo naranirwa gukura narakuze byararangiye so ntabwo gikura Usa ndacyakora pizo ariko none urakaga nago nyikura narakuze byararangiye sigaje gusaza umuntu agushyize akantu hejuru ntabwo wazagiruka ni imyaka ya 5 ntabwo ahubwo kugira ngo kazamuke nge nkageraho najya manuka nkacenga nkacenga use sinangiye kujya ncenga imisi nunamye uzi impamvu se utangiye gucenga imisi nunamye uzi impamvu pize nubwa mbere mbigusobanuriye buriya ngo niye mpamvu ubona umukecuru agenda yunamye gutya yunamye cyangwa umusaza ngo buriya bari kugenda kwepa imisi we akagenda yihisha ayihisha ati ino misi icyama nkayicika agatangira kuyikwepa agatangira kuyikwepa nanjye rero ubu ngiye mu mwanya wo kujya nyikwepa aho kugira ngo nzamuke nshyikire kari akantu ubwo namanuka nkabisa abantu bakuru mutinya gusaza cyangwa togo mutinya gupfa uyu umuntu ageze mu myaka nk'iyanyu mutinya gupfa kuko hari umuntu uganira nawe ukumva ntabwo ntinya gupfa mpfa kuba abana banjye nyine ukumva we ari gushyira pizo nyine nanjye icyo kintu najyaga nkigeramo nkumva ibyo byose ndatinya gusaza ariko sigaye mfite byinshi nanyuzemo nagiye mbona bituma bintinyura urupfu nkumva byanga byakunda nzapfa sinzarukwepa ntawe nzarukwepera nzapfa ahubwo njyewe muri njye ndi gushaka kurumenyera hari filime nigeze mbona ni filime y'umuntu wimenyerezaga gupfa noneho ngo bakajya babona ari gusamba ari gusamba bakazi bakavuza induru bati yapfuye akabasobanura ati ko cyari kidukanze akabasobanura ati ndi kwimenyereza gupfa kuko njyewe nzi ko iminsi yanjye izagera nkapfa ubwo rero nanjye kubera ko nzi ko isaha ku yindi umunota ku wundi isaha Imana yavuze n'umunota nibigera nzapfa niyo mpamvu rero ngenda mbyimenyereza nta nubwo nzongera kurutinya urupfu nubwo rutamenyerwa pizo ariko sinzongera kurutinya uzi kuko bise n'agatoki gutya ndakurahiye wa rupfuwe wumve ko ntazongera kugutinya isaha nigera nzapfa kuko icyo namenyeye ni uko umuntu apfa ku munsi we sinshobora gusi umuntu arasitara agapfa ugakora impanuka ugapfa ariko icyo nzi cyo ni uko niyo nakora impanuka atari umunsi wanjye najya mu bitaro nkakira nkaba kajoreti nkaba n'undi wundi ariko nkakomeza ubuzima hagataho rero isaha nigera nzapfa niyo mpamvu ngomba kurutinyuka urupfu nkavuga ngo warupfu icyo nzi cyo n'igihe cyari cyo cyose uzangerera sinzagutinya urupfu abantu bakabe barwigira niki bakabe bigira ku rupfu rubaho impamvu bakigira ku rupfu rubaho nuko urugero wenda niherewe urupfu impamvu wakwigira ko rubaho niki wakwigira kuko ukamenya ko urupfu rubaho ariko kandi bikagusigira isomo kuba rubaho abantu bakabe babyigiraho iki urupfu rwo rwakabigishije ibintu byinshi byo kutigwizaho ukabana n'abagenzi bawe amahoro mukabana neza ukumva yuko utagomba kubaho wenyine mu buzima bwe wihariye ngo ngeye narakize ngo mfite aho ngeze cyangwa ndi umukene ngo ntabwo nishyikira kuri bariya bakire rukakwigisha ko ubuzima bwose uzabuvamo uzarangira ukagera mu bundi buzima twebwe tutazi nubwo bavuga ngo ni urupfu ngo uragenda mu by'ukuri pizo ntabwo ndahamanya n'abantu cyangwa n'imana ngo mvuge ngo mbese umuntu arapfa akajyayo hariya hantu ntawo hazi ariko icyo nzi cyo ni uko ukwirwa muri inosi uyikurwamo ukayivamo ukagira ahandi ujya ni rwo rupfu rero tuvuga ngo umuntu avuye mu mubiri agiye ahandi hantu hatazwi kuko njye sindahamenye ariko isaha ku yindi wumve ko uzayivamo ukore witeganiriza uvuga wenda nkatwe dufite imiryango cyangwa nawe ushaka kuzawugira ukore umeze nk'ukora ariko udateganya ko ibyo bintu uzabigumamo ahubwo uzabisigira umuryango wawe ye nkawe ukiri umwana wakora ukorera umuryango uvuga uti umuryango wanjye uzabe neza uzabeho mu buzima bwiza nanjye narakoze mvuga ngo umuryango wanjye ngiraho nkura naho nkugeza ibyo byonyine umenye ko
urupfu rwakwigisha kubana n'abantu bose amahoro. Uru rukundo ku babyeyi ruvahe rwo kumva ko ibyo uri gukora byose ari by'abana bawe. Hari ababyeyi tujya tubona gito ugasanga ibintu by'abana be ntibakoraho ntibagera gute, yajya no gupfa agashaka gupfa bigurishije cyangwa se yabiriye. Urwo rukundo rwo kumva ko ibyo uri gukora byose wabisigira abawe ruvahe wa mubyeyi? Buriya ubundi ni umuntu nkuko bivuze, hari umubyeyi ubabyara akababyara, ariko wajya ubona ukuntu ari gutanga n'ukuntu akunze abana be ukabona afite ubusambo. Rero urukundo ubundi pizo, urukundo rwa mbere uza hano rutangirira njye hano mbona urukundo rutangirira ku mubyeyi. Nubwo umuntu atwita akigengesera ati ntitura ntagira ntenda twite ntagira ne, ariko nari rimwe na rimwe mbona hariya hana ari ukuvuga ngo sigasira ubuzima bwanjye, kuko wituye umwana akagira ikibazo mu nda nawe wakigira. Urukundo rwa mbere ngiye kugira ngo ndubone ndavuga ku giti cyanjye, narubonye ku mwana mbyara bwa mbere, indira kurya ikakubabaza ikakurya mana ikakurya ahantu bawumva n'ubuzima butakaye. Ariko ukimara kubyara umwana bakamuguha mu ntoki gutya kaburamubonye wiyibagiza na bwa buribwe wagize ntabwo ubwibuka, umuha ibere ugatangira kumva ukunze umwana wawe ukumva ko atanakuriye ukabyibagirwa bimera nk'igiforomasi. Uribagirwa pe mana niba n'abandi bibabaho n'abandi babyeyi rwose babyumva uko njyewe ahantu naboneye urukundo nuko inda yandiye ikambabaza, ariko bakimara kuma umwana nkamuterura mu ntoki niyibagije na bwa buribwe bwose nagize. Naho rero urukundo ruhera ku mubyeyi kumva kusigasira akana kawe kagakura kakazaba ko kariko kakiga kagakomeza kakagukiza cyangwa kakakurimbura ariko agataho nyine ukumva ko ufite urukundo rw'umwana. None se ndagiriye umwana urukundo ubundi waburiya warugirira nde disi warugirira nde pizo? None se ko hari n'abagore banga konsa ngo amabere yabo atagwa uravuze uti iyo ntangiye konsa njyana muri ubwo buzima bw'abo bantu, kuko izi social media mudushyiraho zirimo abantu barabye. Ubwo barabye ni ukuvuga ngo bari barabye? Oya, barabye ni ba bantu bashira isoni. Ujya kumva ko umuntu arihurutu yaragututse aragututse atubavuzeho. Bariya rero mvuze muri bariya abantu banga konsa wabona wenda nta muntu tugiye ufite ubumuntu kwera ipizo ufite ubumuntu yanga kose umwana kugira ngo bigende bitamabera atagokomana ubundi se ko rizagwa niyo ritazagwa kuzapfa rikavaho urigashonyoka rigashenguka ubundi kuki utakwihera umwana wawe ibere? Ako pizo ushatse kuvuga ku mwana wonse nta kibazo wagize wa mubyeyi ngo kigutere kuba utakonsa umwana wawe, kuko ibibazo bibaho byatuma wenda utamwonsa. Ariko niba nta kibazo wagize wonkeje umwana wawe ukamwonsa neza, koko urukundo urwo rw'umwana ntirwaturuka kuri ririya bere? Uzi iyo wirakaje urakariye nk'akantu kagabwira uti rero uyu munsi sindaguha ibere kararakara kagahita kabona yuko nyine ubuze ubumuntu byerekane ko ririya bere kaba karishaka wamwonkeje ibere rye wamuhaye ibere rye. Mukanya warumbwiye uti ibintu naciyemo bimwe na bimwe byatumye bintinyura urupfu, nahise nibaza uyu mubyeyi ni ibiki yaciye mu byamutinyura urupfu? Pizo se wabura ibiki bikutinyura urupfu? Njyewe ibintu byantinyuye urupfu ni ukubona umuntu yari mugenzi wawe mwasangiraga mwaryoshyanyaga, nabivuga gute kuryoshya ni ubuzima tumenyereye, kuba nagenda nkasangira nawe tugafata ko kunywa yaba fata yaba ugashoboye ku kandi kantu mukagasangira mukishima mukabyina mugaseka abo bantu nabanye nabo ukajya kubona ukabona umunsi bibaye finali uravuze umuntu araguhamagaye ngo yitabye Imana. Uriya muntu yapfuye nawe ari umuntu ava mu mubiri ari umuntu mwarabanye mu buzima icyantinyuye urupfu ni icyo cyo kumva ko nanjye isaha izagera nkapfa. Ukaba wari ufite inshuti magara uririra ubwira uti muvandimwe mwiza ngize akabazo akavuga ati nyiragitare wikagira njyewe ndahari ukabona umuntu arakuremeye, umuntu wajya kubona ukabona ejo mu gitondo arapfuye pizo agasiga ibintu n'ibitari ibintu biriya bintu byagiye bintinyura urupfu nkavuga nti saa ku yindi nanjye nzagera mpfe. Kandi urabona bagenzi bacu ujya kumva
none hano ma social media ukajya kubona ukabona umuntu urasomye ngo runaka ngo yitabye imana yapfuye yari mwiza yari muto yari afite ibintu ariko urupfu rutanamutinya pizo urupfu rutagutinya kugenda muri ya modoka yawe nziza rukaguhurutura rukagushikanuza ngo vamo vamo pizo rukankura mu bantu urupfu rudatinya kuvana mu nzu nziza wubatse n'umutware wawe cyangwa se wenyine ukuba kugashyira imbaraga we abantu bajya bahagera akava batiriya nzu yari nzi urupfu nirutinye ntiruguhangare kuguhuruturamo rukagutwara rwamara kugutwara bakakujyana ahantu uri wenyine nubwo buri kumwe n'abandi bahashyize bakagusigayo abantu bakaza bagakora ikiriyo bakagikorera iwawe n'ibiki n'ibiki Nirutinye. Ngo ruvuga ngo uyu muntu basireka muhindi imisi. Pizo, urupfu rukwambura abana warugize umuryango. Niba no kuvuga se ngo nyize umuryango basa abana barakuze. Urupfu rudatinya kuvuga ngo pizo wenda gusa Imana ibitembereze kuri wowe. Urupfu rutatinya kuvuga ngo pizo byaya kana kamwe reka karera zabone nakandi we n'umuryango we rukaguhurutura ngo vayo. Ruri ya rupfu rwantinyuye gupfa. Isa ku yindi nziko nange rutazambabarira ruzanjya na wundi buzima burenze ku buzima bw'ubukene pizo ngewe icyo nzicyo ndashaka uyu munsi tugirana ikiganiro cyo hejuru ubuzima nanyuzemo nabubwiye abakunzi banjye nabubwiye abafana bankunda bankurikira nabubwiye inshuti nabubwiye abavandimwe nabubwiye umva sishaka kubusubiramo kuko hari aho navuye naho ngeze rero ibyo ngibyo ndashaka buri buzima waciyemo wabwiye abantu bamenye bwaraguhamuye pizo bwarahamuye ntago bwampamuye ubwo bwaranyemeje urananyigisha unyereka ko ntagomba guheranwa n'agahinda unyereka ko ngomba gukora cyane nkabubisa nkabucika urumva ntago rero bwampamuye nta nubwo bwanteye ubwoba urumva kuko nabunyuzemo mu gihe ntari nzi ko naba ndi muri iki gihe mbunyuramo mu gihe numvaga ari bwo buzima ariko simenye ko imbere hari ubundi buzima ubuzima ubundi buri imbere rero nabunyuzemo nemye pizo nabunyuzemo nemye nta muvandimwe nibye ntago nakoze bibi birenze ngo kugira ngo mbugeremo oya ubwo nashakishije ukombaho nuko mbuvamo hari bibi bitarenze byibuze se byo wakoze se byibuze hari bibi uti hari ntabwo nakoze bibi birenze hari bitarenze byo waba warakoze ibibi uravuze uti hari nta bibi birenze nakoze ndi muri ubwo buzima kugira ngo muvemo hari bitarenze byo waba warakoze ibibi nyine hari bibi byinshi nakoze ubwo se navuga ngo ni bibi ariko ni na bibi pizo nenda urugero ububi bw'ikintu sinshatse kubisobanura reka mbisobanureho neza kuvuga ngo hari ntago nabugezemo ngo nkore bibi cyane kugira ngo mbuvemo urugero ikibi burya kugenda ngo ujye kwiba wibe bagufata uri umubyeyi ngo uve muri buriya buzima urumva ni ikibazo ariko hari ikindi kintu kigaragara nk'aho kitari cyiza urugero nko kujya guca ishuro ukagenda ugahinga ukahingira amafaranga make nayo uhingiye atari buhaze umuryango ukaba muri buriya buzima usuzugurika umuntu akubwira ngo uzinduke ngo ugire ubwo buzima ukabubamo nabwo ni bubi ariko nabubayemo nemye mbuvamo nicyo kintu nashatse gutandukana byanyigishije nyine byanyigishije ko ubuzima bwose bushoboka ugomba kububamo byaje akaje karemerwa reka mbivuge gutya akaje karemerwa buri ubuzima bubi ni bo bugezemo wikwiheba ngo winubire imana ngo uyisakurize kuko byanga byakunda ugomba kububamo kandi nanone ubuvuyemo ntiwakwihenura ngo wumve yuko bitakugarukaho cyangwa se bitazaba ku muryango wawe ahubwo wakumva ko byose bishoboka ugafasha n'uwo gufasha buriya buzima ubaye utakiburimo wafasha n'ukiburimo kugira ngo azabashe kubuvamo muri ino minsi abantu benshi cyane baba bafite icyo twita agahinda gakabije cyangwa depresiyo cyane cyane abantu muba mwaramenyekanye abantu baba bakunda hari igihe abantu babakunda bakanatekereza yuko uko amazina yanyu angana ari nako mu mufuka binga donko bingana ibyo bigatuma rero bamwe muri mwe mugira agahinda gakabije byigeze bikubaho kuba umuntu yakwizera uwo uri we kutari we agahinda kakagufata kabisa kakakugareka
Pizzo nabura gahinda. Nabura gahinda bajyaga bavuga ngo ni nkuko nta musinzi ubura gahinda. Umusinzi? Ako kanunse kurakaza. Oya. Ukunura nta musinzi ubura gahinda. Buriya cyane iyo wasomye ku kantu ka vino reka mbisobanurira abantu neza. Ngo vino ni umukobanyi, ngo vino ngo ibikingo irasindisha. Ariko njye ndagira ngo nsobanurire ku buryo ntazimiza. Nerekane ko umuntu wese wanyweye agahaga. Ariko buriya ni ukunkana haga. Haga ari ugusinda? None se gusinda wavuga ko ari iki? Ariko abantu bakuru kubera ikimwanga ko umuntu avuga ko weya wenda bivuge ko ariko gusinda nk'uduhuye wanyweye akabyeri mbona nyine ubibaze kugira nko muri butatu nkavuga ntebana ntigita rero yasinze kuki ibyo bintu bibababaza ntabwo ngiye byanambabaza ariko abakuru kuki bibababaza ariko mbona nyine mu buryo bwiza wabivuga wavote wahaze gitari wahaze nakumva byanga byakunda kumugiye neza kurenza kuba ngo gitari wasinze gukaze niki nkavuga ni gitari twawe yasinze cyangwa ati gitari twawe yahaze yahaze wakumva ko uvuze ati gitari nyamuneka abantu nawe nawe yahaze kamfasha kurenza uko avuga ngo gitari yasinze agatore nicyo nshatse kuvuga nyine gusinda bose kunyibagije pizo ngawe nyibwo eh wari uri kutubwira eh ariko dusobanura nyine aho agahinda k'umusinzi kava agahinda k'umusinzi nzikavari iyo sinze nibwo wibuka buriya ngo umuhanga kugira ngo umuntu abe yaraguhisha ikintu ushatse wamutumira nk'ubu mfite ikintu kibi dupa nkwibukaho kugira cyangwa ushaka kugira ngo nkumenyeho wowe umenyeho navuga uti rero gitarero reka mutumire mucange mutuntu tubiri dutatu namara kudusoma tanyenda ariko pizo ndagushimiye ndanyweye ariko buriya cyagiye warambabaje cyagiye nkwaka amafaranga ukayanyima pizo byarandiye byarandiye nabibwiye uyu nabibwiye uyu cyangwa ugatuza ukavuga ati pizo uzi iki nibwo menye inkuru zose kuzivuga kandi nta musinzi wibagirwa ibyo bintu iyo abigiyemo arabyibuka impamvu rombi ivuze ngo nta musinzi ubura agahinda umusinzi wanyweye ku mumama nibwo yibuka ko yapfushije umugabo nibwo yibuka ko yatakaje inshuti nibwo yibuka ko yigeze abura umwana nibwo yibuka ko abantu bamusuzuguriye yanyweye nibwo yibuka ibintu byose ariko ari muzima ntabwo abyibuka arabyihorera niyo mpamvu buriya ngo abahanga banywesha abantu bagasinda kugira ngo bavuge akari murori ibyo babitse ku mutima badashobora kuvuga ese bugeze unywa akantu ugahaga kwa kundi twese ruva guhaga ugashida kwavuza ibintu wabwiye umugwaka ati nk'umuntu cyangwa wabwiye umuntu ibintu ugaba ati aya we mu gitondo wabyo bati ibi bintu simba nabivuze kuko nta urambaza ibyo ubona rimwe se kabiri se nyine wanywe none se ubu ngewe ndi umutagatifu n'Imana urenze ku buryo ngewe nta babyita musigayemo byita ngo ni ugukotora oya ni ukurasimboga ukarasimboga nanjye byashiduka nk'abana ariko biriya bintu mbibwiye pizo bitari byiza wenda nkaba nk'uzi w'ikirenge kibi ariko pizo afite ururenge rubi nubwo warunzemo inkweto nziza ibyo bintu kandi wenda ikirenge narakibonye reba buryo kinacyonyemo pizo nakibonye duhuriye hano ku hano ku muri sempore turahuye ntiwambaye urukweto rwiza ahantu hose ntiwambaye sindabona amano yawe ariya mano naba narayabonye igihe ke ubwo ahantu twari turi wenda ahantu twaba turi narabonye amano yawe nibaze kugira ngo umwe turi mu bandi bantu pizo uri mwiza ariko ufite ikirenge ya mano nabonye ariko tugira gitarira ubu byose agiye kubivuga ukikanga rimwe na rimwe rero uhita usezera ukankubita nk'abiri ukavuga uti nyagitare umwe rero ihangane ntabwo dukomezanije hari gahunda nari mfite nakereje abantu nakereje abantu ugahita unyura kuko tugira gitariro umaze ngo mfite amano mabi mukagiramo gatari ko hari n'isokoreti hagiye kuvuga ntajya mfura urumva ntiwabura ibintu wikeka wahita uvuga uti karabaye rero none se aho ngaho wari uhageze ugiye kutubwira agahinda wigeze kugira wahise uvuga ati agahinda ntabwo kabura burya abantu bakureba bagukunda bakubona wikinira neza bakubona kuri televiziyo rimwe na rimwe bibereye mu cyaro abantu bagufatiraho icyitegererezo nk'umubyeyi bikundira hari igihe baba batekereza yuko ibintu
inzira gutyo waramaze kwamamara cyangwa se na mbere yaho byari byoroshye agahinda bakagize ryari buri gakabije ukavuga atanu karanye kari kanyanuye nuko ndi umuntu nange ukomeye mbere se y'ubuzima bwanje gutyo muri buno buzima muri buno buzima cyapizo hari gukubitwa ubwo kubitwa mvuga n'ubuzima uhura nabwo dore ko amafaranga ari yazadukorera ryakabara nyine nka kwakunda umuntu mu buzima ububona nkuko abantu batukeka amafaranga kandi mu byukuri wenda ntayo ukaba washakisha umuntu wakuguriza n'icumi ukamubura ukikubita ukamukikubita ukabona nyine umuntu ugiye gusebera imbere y'abantu bakubonaga ibyo ntago ntago byabura kwa kundi ushobora gukenera ubufasha kuri nenda nkavuga pizza kwa ari umwana wanjye mu buzima busanzwe ko nzi ko yandwanaho ukabona iyo rero wagize n'ikibazo ibibazo biza ari byinshi biguteranira ari byinshi ukikubita ukikubita ariko pizza tekereza ku rwego rwanjye ugiye nko mu bantu batanu wenda ubaka amafaranga ubabwira uti mfasha ubufasha mfasha ukabura n'umwe kabura n'umwe uzi kugera ukarakara we hagabunda kumugobi uti koko ni gute ni guze kuri uyu bibaye batanu dufata umwanzuro ngewe rero ikintu nkora pizza tekabwira abafana banjye cyangwa abakurikiye iki kiganiro ngiyo byangendekeye bijya telefoni bigatoye muri telefoni nka siba hari indirimbo numvise ngo siba nanjye ndasiba nka siba nkazanasiba wowe wari umfitiye akamaro naza njya muri telefoni ngiye kureba umuntu nkavuga nti yagiye muri ba bantu cyangwa umuntu yabamagara ni muri bande ati se nyiragitari ntabwo ngira no kumva wenda pizzo yabamagara nturinde urumva nturinde ntabwo natinye kuvuga ntirakayenda basibo ndabona ihangane telefone narayitakaje none ubungubu mfite telefone ntoya cyangwa nshyashya ariko mu by'ukuri none se kubera icyo usiba nsiba kubera agahinda nyine ariko uzi kuba ubuze umuntu ugufashe ikibazo wari wizeye ko ufite inshuti nyashuti ukazi ngo njye ariko kuba abantu baba baragowe wari wakwaka nk'umuntu amafaranga akabwira akakubaza ati biteze yahise ndashaka bite nari mfite akabazo akabazo se kiki yahita ati ndashaka amafaranga ibihumbi veni wayashakiraga iki ubwo uti wa muntu uti mfite akabazo ariko nayashakaga makumyabiri yonyine uti kakumva ukitegura ukavuga uti hubwo uyu muntu agiye kundemera ame nka senkana yo ihangane disi nari nyafite ariko hari utubazo ngiye kuyakemura uhita wumvijura uri kugwiriye ukavuga uti ariko se mpande nk'uyu muntu abishakiye wishyira mu mutuzo ukavuga uti none igisubizo kirakemutse tu umuntu arambajije ngo gitari nayo yonyine washakaga uti rwose ntacyo yo kugize ibibazo se sha amafaranga hari utubazo nanjye nari mfite nshaka kuyakemuza wakumva ukuntu yakubajije na kari murori icyo uyashakira wenda ari n'ubwurondogoro ukanabivuga pizzo warangiza ukumva umuntu arakubwiye ati ihangane nari nyafite mu kanya ariko nanjye nyahaye pizzo nyahaye runaka ariko abantu bategereza ko abasitari ibyo bitajya bibaho nyiragita ariko umuntu uri mu isi yabo ariko se pizzo reka nkubwire umusitari reka nk'urugero rwiza kuri wowe ndagutanga urugero nta wundi muntu ushaka kwinjiza hano pizzo kuvuga ngo umusitari utekereza ko bitamubaho ku rwego rw'umuntu n'icyo ashaka ubu ngewe sinabura amafaranga igihumbi wenda ngo nyabure nka kare cyane urumva ariko wa muntu w'umuhinzi wo hasi yanjye hari n'uburi igiceri cy'icumi cyo kuguramo umunyu kuko igiceri cy'ijana icy'ijana nicyo nari mvuze icy'icumi ntabwo cyo kikimara igiceri cy'ijana cyo kuguramo umunyu kuko ubwo wabuze igiceri cy'ijana ntabwo isabune yo ntabwo y'ijana ikiboneka ni iya magana abiri noneho umunyu wo w'ijana urawubona pe
pizo urwo rwego rugiye rubaho tampe hejuru urugero rw'umuntu ku rugero rw'umuntu wowe pizo ubuzi uburi 10,000 ntiwabibura nkuko mvuze ngo wende 1,000 ntago cyankakaza nawe 10,000 ntibyagukakaza ariko se ushobora kugurwa n'ikibazo cy'ibihumbi 300 500 cya miliyoni imwe inge naguhanitse umuntu ajya ku rwego rwo gutwara rwo kuba ari mu modoka yayiguriye ari wa muntu uri hejuru kushobora kuvuga uti basi reka ntakirende muri bagenzi banje muri aba mukorana ino mirimo nkamubwira uti mwana umfase umfashije iki ati kwiki ko nari nkukeneye 500 uziko ashobora kubikwima nabifite naka kwereka yuko yarabikeneye ntavuga ariko pizo nzi wenda ko ntaga gashahara karaza kandi ejo nejo bundi pizza zaba yahema uwamufashe nkamuhaye 500 akana yakwima kweri akayakwima kwera ko buri abantu muri gahunda zabo umuntu ni mugari umuntu ashobora kuba atishimiye n'iterambere ryawe akavuga ati pizza ni nyamuha n'ubundi ari kunsiga pizza ari kugenda arenga kabisa ari umuntu badanje akumva atishimiye no kuba yayagwa kandi yarayafite urwo rwego rero navuzemo abantu hari n'uwayakwima wenda atayafite ariko hari n'uyakwimira ubushake n'uyakwimira ubushake akakubaza gusa kari murori nkubwira uti rero imodoka yanjye itobotse pe none nashaka kwigurira mepe Kitubukese ubungubu kwere. Kitubukese pizo warugezeye. Tinaringeze muhanga ngihuye. Warugiye he? Tinari hari umuntu naringiye gufasha uyu munsi mu bukwe. Yo. Nihuye neza warugeze warugeze muhanga tinaringeze muhanga. Yo. Oh la la. Pizo rero urihangana nanjye narinyafite ariko nonaha kiboke wenda amaje kuyanya ukumva aranatandukiye agiye kuvuga ko kiboka ya mwari agiye kuvuga ko migena ya mwari kubera iki uvuze umuntu wanamurete ko n'ikibazo utagikemuye cyangwa se akubajije ibiki byose akari murori akurondoza adashaka no kuguha adashaka no kuyago mama ndaguhamagaye fashe utihangane kabisa none nange sindi ariko wijya kurondora ngo uje kumbaza ngewe nishyire mu mutuzo hari no kuganiza iminota irenze 10-20 wakibarije nundi cyangwa warebye ubundi buryo akakurondoga abo bantu mwihane abo bantu mumeze mu ubuzima bwo kubuzwa bwakwigishije iki gitariro piso rero ubuzima bwo kubanzwe kanyigishije isomo rikomeye isomo navuga wenda ryo kwigirira ibanga kubera ko ubuse uzima ubuse ndabivuga mu ruhe rwego nyine kwa kundi batwizera ngo turarenze turabantu bakomeye hari byinshi nagiye niga kubera nk'ubu twaragowe ntushobora kujya muri ndagaswe muri ndagaswe se urahumva eh ndahumva urahantu hakiri cyangwa babita ngo muri mukubita umwiki uragenda wenda narimenyereye kuba nasesera nkagenda nkanywa agapirimusi k'igihumbi na 200 avuti nubwo nsesera baramenera y'umutwe ubu bahankubitiye umutwe bakawumena nukunshyira kuri social media bati nyiragitare bamukubitiye muri ndagaswe waba kandi wifitiye cyabi kandi wenda waba unisonze uri bujye kurya kavange uri mu rugendo ushobora kurya kavange ka 500 ukishima gataha cyangwa ukaba wakwifatira nako kavuka ngo hari abantu bagafatiriritse ukavuga uti ndajyamo kuko none ikintu twagowemo urinjira ati we uriya muntu ari amumuzi uriya muntu wice ngenda muzi uriya nesiteri ni nyiragitariro ndamuzi ni wa musitari kumusitari uri ku sahane y'ibijumba wenda ngaho by'impate urumva icyo kintu kavuga uti se mana ubu ngubu turarengeraye noneho rero nyine mbivuga keshi ariko ntibazafate abafana ngo nubabare mporana kugenda n'amaguru noneho wewe uragenda ukabona hari noneho rimwe narateze igare abana bati mama ariko nyagasana urago rimwe bazagukubita kuri social media rwose iryo gare ryaguturiye hari ukavuga uti se amafaranga mfite ko ari make ntega akagare ukibaza igare bikagushobera urumva noneho nyine ubuzima tubamo bwo kwitwa uri we utari we ukabona noneho zikugenda muri ibi modoka ngo nshyire umutekano ukagenda uyamanitse we uriya muntu muramu urahagaze wenda umuntu ari kugutesa ufite ukuntu ushaka kwikinga ngo wigendere wigira aho uri kumva umuntu avuga ngo we ngo turakuzi n'ubwo watwihishe
kagira ngo umurimo idene kagira ngo nyine n'ubuzima butugora bugoranye ariko tukabubamo none se hari uwanga ubona wagusubiza inyuma ari guhitamo kumenyekana eh no kumenyekana pizo hari cyo bimariye eh si fresh cyane cyane nge ndabizi bitari rimwe bitari kabiri pizo nureba ko numusitari wowe warastaye ariko nkurusha ubusitari cyane ntabwo byemera ndavyemera eh wowe warastaye urangiza ugira amafaranga meshi meshi oya tari meshi ya rikambuye ko ari meshi ariko pizo ko nta usaba pizo reka umbwire hari aho twaje nange nkahanyura nawe ntuhanyura nge simanye ajya kwisobanura uti ndi kasi pizo nkorera tingo ati nkorera Muri seporo ati muri seporo eh kasiyo pizo toya tinyira gitare uyu ngo yaraho muzi ni ndujya dukorana ibiganiro ari genge n'amwe ikiganiro ati nawe ni mukomesanye ariko nyamara ngira gitare ro yabanje kunyuraho eh yoni si mbere yuko mvuga ku bintu bya filime nge nigeze kumva uransekeje pe cyane n'abadukurikiye nabo barasetse nabo barishimye niyo mpamvu nari nkukumbuye nanagukunda cyane ariko mbwira ukuntu ngo watewe inda n'abagabo batatu izo nda z'abagabo batatu rero pizo kariya kantu zikwejo bundi aribwo nagiye kuri YouTube nkakareba niyo mpamvu umuntu agenda n'abakwepa kuno umuntu agenda bakwepa cyokora ni mudahindura namwe barabahindukana ari akantu nabonye muri aba bashinzwe umutekano bavuga mu bigendanye na content n'imbunda n'ibyo wabibonye wamfuraho uvuga ati ibi bintu mu buryo bw'umutekano mwakanga n'abaturage mujye mubanza gusa muze mubisabira uruhusa tunabasobanura uko bikorwa ko hari uvuduka wenda akavuga ngo avudukanye umuntu kandi wenda atari ko mu bintu bya gahunda babigenza bakaba bazi buryo kibagenda bakataka hariya umuntu akagenda areza umutwe wishukuje ngo aratatse ibyo nanjye simbizi simbyinjiyemo cyane ariko namwe itangazamakuru bazarihagurukira ngewe turaje tugiranye ikiganiro ndatanye mvuze nyiragitare wo muri papa sava ndavuze kuri gahunda kuri titre y'amagambo kavuga uti kwa papa sava biracita umukinnyi nyiragitariro ibyo bintu bikubise mute na papa sava ko mu kiganiro twavuganye ibyo bintu bitarimo none umuhaye ikiganiro ngiye nabibonyejo bundi hubwo sinzi niba wereko ndavuga nari ku muntu nagiranye iki kiganiro ninde kwere ngo nyiragitariro ngo yabyaranye n'abagabo batatu watewe inda nta nubwo ari kubyara tubwirize inda izo ndeshatu zinjiye kwa nyiragitare rugute ako kana none nakumvanye umwana ejo bundi avuga muri ibi ngibi byano baba bahamagara hera kuri Kiss FM ngo ngiye ngo mufashe afite ikibazo ngo nasuye abasore batatu ngo muri abo batatu bose ndyamana nabo ngo none ndatwite ngo none wo mbwiye umwe ngo arambwira ngo iyo ndasi yanjye nyine se ubwo bishoboka bite kugira ngo umuntu ajye kunyandikaho iyo nkuru ngo natewe inda n'abantu batatu inda y'abantu batatu ibaho kweri yarampe mu kiuri ya muntu ngewe ndi burebe icyo kiganiro umuntu nakigiranye nawe inda n'abantu batatu ubwo si iyo nda yaba ari y'umwana umwe ni y'abantu batatu ni y'abana batatu pizo wimvana muri mudu ako kantu karambabaje uwo muntu wabikoze yarampe mu kiri nubwo wabibonye wese bibaho buriya nyine nawe utubwire nyine ukuntu ntibaje ari nge nta nubwo bibaho ibyo nyine kumva ngo watewe inda n'abantu batatu niyo mpamvu namwe nimujya mugirana ipizo iki kiganiro uje nubundi wararebwe abantu barakuzi waramenyekanye wijya gupapira ngo ikiganiro ngo kigire views nyinshi kigire abagikurikirana andika ibisabwa uvuga uti nakoranye ikiganiro na nyiragitare kandi n'aya mazina murimo mukoresha wa mugani sina yanyu hari igihe tuzaza tubakoremo umukwabo ujye ukoresha izina ryanjye ko niba izina ryanjye ry'undi muntu igihangano cy'umuntu urabizi ko iyo ugikoresheje nabe ubihanirwa nk'ubu iri zina rya nyiragitariro ni rya papa sava
njewe niba nagiriwe icyizere ryo kuba ndi bugikoreshe ntagira icyo gutwara wijya no kuri harabika ubwangiza na projet ze n'ibiki byose ubwangiza projet urumva hari aha nakoze ikiganiro cyagiye banyibaga ngo nyiragitariro kamubayeho muri ribo abantu benshi bakamamagara bati este karame ibigwaje byagenze bite ufungiwe iki nti ntawa mfunze kubera iki ikiganiro ntiwagitambukije uko nakikubwiye titire y'amagambo urahindaguye ngo ukamubayeho muri ribo ngo ukamubayeho muri ribo abantu bisubireho bikosore bikosore n'uko yego akungako nako karagacima none simbwira rero ejo bundi nakubonye muri filime ariko muri filime yitwa gutera yitwa Sara film Sara film iriye filime se ngo bimeze bitera iriye filime mbese ku bica bigacika naye n'imikibiza neza urumva iriya filime ni y'umukinnyi wahoze nawe mwakinanaga muri Seburikoko mwakinanaga muri Seburikoko rero buriya hari igihe wa mugani uko umuntu agenda atera imbere yiyubaka ubwenge bufunguka sarari baravuga ati ariko se buriya ni gute ngiye ntagira proje yanjye nkayikora nkayibyaza umusaruro kandi buriya reka nshimire Sara buriya kuba yaratekereje kuvuga ngo proje ayikore ayibyaza umusaruro ntago ari we wenyine uzunguka abayana dutekerejeho natwe abayatekereje kuri bagenzi bacu kuko pizo iyo ufite igihangano ukagikora ntugikora uri wenyine ukagikorana n'abandi bantu ntago utera imbere wenyine nabo baba bateye imbere ni ukuvuga ngo rero iyo filime turabwira abadukurikirana ko rwose mwayireba ujya kuri YouTube ukandikamo Sara filime ukayibona irimo abakinnyi b'abahanga irimo abakinnyi babizi cyane baba basitari rwose nanjye ndimo ubwo rero ni ukuvuga ngo muyirebe mukore subscribe muyishayiringe mukore like urumva na comment hanyuma ubundi rwose icyo mubona kitagenda neza mujye mudukosora ariko ni filime nziza y'uruhererekane ni ukuvuga ngo igizwe n'imiryango ibiri n'abandi baziramo hari umuryango udashobotse ari wo wanjye n'umugabo wanjye duhora ducagagurana hari n'undi muryango wa Haji n'umudamu we n'abana be icyo yigisha rero ni ukuvuga ko burya abantu b'abanyamadini ntibagomba kwirebaho ngo bigwizeho ngumve niba uri umwa DP kutagomba gushyingiranwa n'umukatolike hari icyo bitwaye pizo hari ijambo nigeze nsoma rivuga ngo muri bibiliya byerekana ngo umuntu hari n'uzahemberwa ko yahinduriye benshi kuba umukiranutsi urumva niba njyewe ndi umwa DP nkagira umuryango ukagira umuryango w'umukatolike cyangwa w'umusilamu umwana wakaza kurambagiza iwanjye nkaguha umugeni ni byiza kuko niba uri umusilamu ushaka kugira ngo mube beshi cyangwa ntago nzi buryo ki cyangwa wenda akore neza imirimo myiza kuko umuntu ngo ava hajya aha ashaka gukora neza nta uvamo kugira ngo bagwize idini ni ukuvuga ngo umuntu abe mwiza ahindure ibikorwa bye ibibi bibe byiza gutyo ukahindura umukobwa wanjye akaba umusilamu hari icyo byaba bitwaye nta kintu byaba bitwaye hari ubwo njyewe mpindiye umusilamu akaba umukatolika hari icyo byaba bitwaye mpindiye umukatolika akaba umurokore hari icyo byaba bitwaye nubwo buryo kireri ya filime ni uruhererekane rumeze gutyo muri ino si abantu nuko bigenda bibazagarazagara umuntu atakumva ko yashyingiranwa na runaka ba madini atashyingiranwa ariko rwose icyo kintu nacyo bakigeho bagikemure kuko guhangana kw'amadini si n'ibintu biba byiza buriya iyo amadini buriya yakabaye atumirana agasabirana agashyingirana ibintu bikagenda neza yego akirenze kuri ibyo kuri Papa Sava uyu munsi ageze ku 170,000 by'abasubscribers kuri YouTube mugiho mukore subscribe ari mu rugendo rwo gushaka kuzuza abantu bamukurikira miliyoni kandi vuba cyane iraza kuba yuzuye ejo ndi ari gucelebra episode 1,000 ni ibintu bikomeye cyane aba yarakoze ni urugamba rukomeye cyane uyu munsi afite na projet nshya yitwa twe twenyine mugiho murebe Papa Sava murebe natwe twenyine ndabizi neza yuko muzabikunda uriyo udasanzwe mukomeze no gushyigikira Enigita cyangwa se Gigi wanyu cyangwa se Nyiragitariro nase kuvuga kagigi ugaseka kagigi rwo buriya niki ni gitariro
nyine negege ubwo reko menera mu magambo urumva ko baba urumva ko imyaka babaye kubise yewe rero pizo tukiraho nubwo wenda ayo masaha dufashe cya minota bateguye nge rwose mumbabarire mu rwego ndi kuzamuka musishako munyita gigi ahubwo mwimpina magambo yanye njya mbibabwira ndi n gitari ariko mwumpamagaye na nyiragitariro ndishima cyane uzikwiri zina nari kunze di irihe yari kunze nyiragitariro kandi riri kumpesha umugati birenze ndashimira uriya mu boss ndamushimiye cyane n gitari ndamushimiye yantekerejeho kuba yaranyise nyiragitariro hari uwo duhura ngo ariko ubwo ntaso ntibyaguteye kwitwa nyiragitariro ntibikurya he ko ngewe bingaburira ako se wa mugati none se birampa umugati birampa kenda nkambara nkaca mu bandi birambonera gatike n'uko wisera neza use hari cyo nsa hari cyo mbaye hari cyo ubaye nta kintu mbaye ye bitoto ni toto urumva n'ukuri umubiri ni umubiri pizo nta cyo mbaye ni imyaka nubwo nakubwiye ngo uri kunsanga ariko ugira amahirwe n'usaza kwa kundi gutya se ugira amahirwe n'usaza ndagushimiye by'umwihariko kuba wantekerejeho ndagushimiye ko abafana banje cyangwa baba nzashuti zanye njyagira amagara zibazarambuze pizo ntizibazarambuze ahubwo kare akantu reka nkwisabira akantu gato inshuti zanye zibazarambuze nagiye ntakaza telefone hari nundi wayitakaza agashakisha ariko buriya di ko nyiragitariro namukundaga ubu ngubu nzajya mubona kandi hari abantu bashya bagiye bagira amatelefone ku ma social media bakajyaho batazi n'amazina yanjye kuko buriya wampemukiye njya nkunda kwibwira abantu ntiwatumye ngo mbabwire amazina ababyeyi banjye banyise rero kadiye se buriya se ntiburize abandi bararizi nitwabeze rero kadiye rero abo bantu bankurikirana bagira bate rwose ndabakunda nimukomeze none se wa mugani kwerekwa guhindura nimero yawe tubahe nimero yawe buriya se sibyo buriya rero ikintu cyiza uyu muntu amaje gukura ahita yumva nicyo bari bashatse kuvuga nicyo pizo warakuze kari akantu niko nagira ngo nyine umpera abafana okay reka ziba bari bubitegereze zibihe bafana banje rero uyu mwaka uzababera uw'ibyishimo w'amahirwe n'uw'umugisha muzawurye ntuzabarye turi kugenda tuwusatira mbibutsa ko mugomba kunkurikira muri Papa Savo murabizi aho nitwa NG Tari no muri filime ya Sara muzabona aho ndi ariko icyo mbasaba ni ukumfasha mukajya mumpa bwake mukavuga ngo bonjuru nyiragitari bibatwaye iki reka rero mbahaka nimero kanjye ni 0781 31 165 iyo niyo ya WhatsApp ya Facebook ni ya Instagram ka Instagram nakubaho kumbaho nyene oya ko se ntuje umbona koko aho hantu hose ndahari ubwo rero hose naho ndahari ko pizo njewe nago nyiri mugenzi wawe kubona ntarimo ngenda nsobanuka narasobanutse byararangiye ndabakunda murakoze cyane kandi namwe ndabashimiye yego ndamushimiye cyane uyu mubyeyi ni umwe mu bakinnyi ba filime nkunda cyane ni umwe mu bakinnyi ba filime abantu mukunda cyane nishimiye kuba naganiriye nawe uyu munsi nishimiye umwanya yaduhaye uyu munsi nawe ndagushimiye twe tubanye mu kiganiro ndagushimiye kwemera kuza kuganira natwe ndabashimiye cyane namwe of course kasi episode that's my name kabo